hanyuma ku bijyanye no guhangana na COVID-19 inzego z'ibanze nizo ziri ku ruhembe rw'umuheto, duhereye ku masibo, duhereye ku bajyanama b'ubuzima n'inzego bakora nazo ku mudugudu, niho bibera, niho ubukangurambaga bukorerwa. Ndagira ngo ntange rero nshimira abaturage bacu, abaturage b'Abanyarwanda. Mu by'ukuri iyo ugereranyije nuko hirya no hino tuba tubibona mu makuru, abaturage b'Abanyarwanda nabo gushimira ko bitwaye neza, barumvishe, barasobanukiwe, kandi kuba umubare ari mitoya harimo ibintu bibiri, harimo kuba igihugu cyarafashe ingamba zikomeye, ariko no kubona abaturage b'Abanyarwanda nabo bumva kandi bakaba barazishyize mu bikorwa. Uyu munsi rero ko imibare izamuka nuko hari bakeya batubahiriza amabwiriza, batubahiriza za gahunda ziba zateguwe, abo ngabo tukaba tugira ngo tubibutse yuko igihe kigeze kugira ngo bumve ko aho tugana ku ntsinzi atari umuntu agomba kunanirwa. Ubu nge nkuko Minisitiri w'Ubuzima yabisobanuraga, ugereranyije n'ibyo dusanzwe tuzi nk'umupira w'amaguru abantu bakina, iyo watsinze igitego kimwe birakuvuna cyane kugira ngo ukibike urinde urangiza umupira, uvunika cyane kurusha n'uwatsinzwe 5, kuko iyo bagutsinze 5 umva nta utari bubyishyure. Ariko igitego ari kimwe kugira ngo ugeze ku minota 90 biba bigusaba kwitwararika kugira ngo ugumane iyo ntsinzi. Rero natwe Abanyarwanda twatsinze byinshi, dushobora gutuma icyorezo kitatwara abantu benshi, kitajya mu bantu benshi. Igihe rero kirageze kugira ngo tugere ku ntsinzi nyayo, ari yuko abantu nkuko Minisitiri bivuze basaga 60% bazaba bamaze kwipimisha, nibo bazaba bamaze kwakira urukingo, noneho tugakomeza kwirinda bisanzwe n'amabwiriza azagenda atangwa. Rero nta gucika intege, nta kwirara, nta kudohoka, kandi noneho tuzamura imyumvire y'abaturage, buri muntu ku giti cye kumva ko bimureba. Turashimira kandi n'inzego twafatanyije mu nzego z'ibanze, Rwanda National Police, inzego z'ingabo, umutekano, urubyiruko, Youth Volunteers. Muri aka kanya nongera kwibutsa ko niba dushima akazi keza bakoze nk'urubyiruko ko gutuma ababyeyi babo, imiryango yabo itandura COVID-19, badatakaza ubuzima, bongeye bashyiremo imbaraga, bitange kugira ngo noneho nitunatsinda COVID, mu bazaba barabigizemo uruhare cyane tutazibagirwa Youth Volunteers n'urubyiruko hirya no hino mu gihugu. Nongera gushimira kuko mu bunararibonye twari tumaranyemo iminsi bakoze umurimo ukomeye cyane, kandi n'abaturage bakanabumva kuko abari n'abana babo. Intambwe imaze guterwa n'inziza niyo gushima, ariko kuri uyu munsi turi kugenda dusatira iminsi mikuru ya Pasika. Minisitiri w'Ubuzima yasobanuye uruhurirane rw'impamvu zishobora gutuma COVID yiyongera, ariko nagira ngo mwunganire nongeraho yuko tuzagera konji ku wa 5, tuzongere tugiye konji ku wa 1. Ubwo ni ukuvuga ngo guhera ku wa 4, ku wa 5, ku wa 6, ku cyumweru, ku wa 1, iminsi 5 ikurikirana abantu bari muri konji. Akenshi abantu baratekereza uzajya gusura iwabo, uzajya gusura mu cyaro, uzajya ku mazi, uzajya Musanze, uzajya muri Bukagera. Ni umwanya abantu batekerezaho kujya kwidagadura, ariko kujya kwidagadura kugomba kujyana no kwirinda COVID-19, kubera ko ntabwo kwidagadura kwirukana COVID ngo bizakunde. Rero birasaba kugira ngo abantu bitwararike. Ku munsi w'ejo twagiranye inama n'abayobozi b'amadini n'amatorero mu gihugu bose, umuryango wabo witwa RIC ku rwego rw'igihugu no ku rwego rw'intara, ndetse tunashyiramo n'abayobozi b'intara. Twumvikana ko muri iyi minsi mikuru ya Pasika hari ibintu dushobora kuba twahindura mu mikorere uko byari bisanzwe bimeze. Nanone no kwibutsa yuko buriya ni byiza gukora, ni byiza guhura, ni byiza guterana, ariko guterana bizavamo kurwara, bizavamo kujya muri lockdown, nicyo gihombo twagira turamutse twibeshye. Ku bijyanye n'insengero, muri insengero zemerewe gukora, izo nizo zizakomeza gukora n'ubundi. Hanyuma kubera ko abakristo badashobora kujya mu kiliziya icyarimwe mu buryo bunyuranye, twumvikanye na Kiliziya Gatolika
ko imihango bazagira mu mpera z'iki cyumweru ku wa 4 mutagatifu hari umuhango w'abapadiri bagira basubira mu masezerano yabo ndetse bakanahabwa n'amavuta ko badusobanuriraga, hanyuma hakabaho no gutangira ububabare binjira mu minsi mitagatifu. Ubwo ni ku wa 4, hanyuma bagiraga misa yinjira muri Pasika, icyo bita igitaramo cya Pasika. Twumvikanye rero nabo ko icyo gitaramo cya Pasika kitazaba mu buryo buri fiziko, abakristo batazajya mu nsengero, ahubwo ubuyobozi bukuru bwa Kiliziya Gatolika buzagira umwanya biciye mu itangazamakuru, biciye muri televiziyo na radio zinyuranye, bazasoma misa y'igitaramo cya Pasika, hanyuma abakristo bakayikurikirana mu ngo zabo. Hanyuma ku cyumweru akazaba misa zisanzwe ku cyumweru kuri Pasika muri rusange, zo zizaba zisanzwe. Ku wa 4 mutagatifu, ku wa 5 mutagatifu ko babisobanuraga, haba imihango yo gutunganya Kiliziya kugira ngo yinjire mu gihe cya Pasika, ho nta misa ibiteganyijwe. Ibyo rero nibyo twumvikanyeho. Abakristo mu yandi matorero nawe yemera Pasika, yo bazagira misa zabo cyangwa se koraniro yabo ku wa 5 kuri munsi bitwa Good Friday, hanyuma no ku cyumweru. Ubwo ibyo byose biratuma umubare w'abaturage bahura muri icyo gihe cya weekend tugiye kuzagira ndende ugabanuka. Hanyuma kandi ariko muri ibyo byose bazaba bakora ni ukubahiriza amabwiriza uko ameze, cyane cyane umubare w'abagomba kuza utagomba kurenga 30% by'ubushobozi bw'abo bahurira, bakagira isuku, bakakaraba cyangwa bakoresha hand sanitizers, kandi bakanazirikana kutegerana. Hanyuma ariko tukanabibutsa ngo twanabiganiyeho n'abayobozi b'amadini n'amatorero ko kwirinda ntabwo bigomba kubera mu Kiliziya cyangwa mu rusengero cyangwa mu kanisa gusa, bakwiye kuba banakomeza no mu ngo zabo no mu buzima busanzwe. Icyo twari twanaganiyeho kandi twanatwemereye nuko abayobozi b'inzego z'ibanze kuri buri rwego bazashobora kugira umwanya wo kunganira abapadiri, abapasitoro n'abandi, gutanga ubutumwa ku bakristo bazabaje muri ayo materaniro yabo. Hanyuma hakaza kubaho nyine ubutumwa busobanutse butangwa n'inzego z'ibanze zibegereye. Ikindi twakwibutsa nuko muri izi weekend amahoteli n'amaresitora byemerewe gukora, turongera kubyibutsa yuko bagomba kuzirikana ko abantu bemerewe kwakira ari bagomba kwakira umubare, ariko hakabaho nabo kugira uruhare mu kurinda, kuko muri uru rugamba turimo hari igihe habamo gusigana cyangwa se umwe kuba yatekereza ko umuntu atazi ingorane undi ahura nazo. Iyo ubukungu butateye imbere, iyo ubukungu butakoze neza, business zitakozwe neza, tuzi ko hari icyo dutakaza mu buryo bw'amafaranga. Ariko icyo twatakaza turamutse tugize lockdown cyangwa tugatakaza abaturage, nicyo kinini cyane kurusha kwigomwa. Abantu bakirinda cyane, hanyuma tukazinjira mu buzima busanzwe tumaze kujya ku gipimo nyine cyo gutanga inkingo zihagije. Turasaba rero abantu kwirinda ingendo zitari ngombwa. Ingendo zitari ngombwa nizo zituma haba ibibazo, ngira ngo no gutwara abantu muri imodoka zitwara abantu, umubare nawo washyizwe kuri 50%, ubwo bituma n'abantu bumva ko kugenda nabyo bikwiye kugabanuka, abantu bagategereza tukabanza tukava muri iki cyorezo. Hanyuma tunasaba ko abantu bazirikana ko hari n'ibihano. Ntabwo leta igamije guhana, ntabwo leta igamije kuba abantu bacibwa amafaranga, ubundi uwo bayaca n'utubahirije amabwiriza. Kandi iki cyo kwigisha nacyo cyarakozwe, tunakoresha na za sonomobile mu nzego z'ibanze, ku buryo abaturage aho bari bahurira, ari ku masoko, ari ku magare, ari mu muhanda, ari muri za quartier zimwe na zimwe, ndetse no hirya no hino mu cyaro, turakoresha sonomobile kugira ngo twongere dukangurire abaturage kumva ko bagomba kwirinda cyane. Kuri uyu munsi nk'uko minisitiri yabivuze, abantu bamwe bashobora gushaka kunanirwa, bashaka kurambirwa,
ariko ntabwo dukwiye kudohoka, ntabwo dukwiye gucika intege kandi tugiye turi kugana ku ntsinzi. Hari ikintu twabonye bajya ku banyamakuru muri hano, twabonye abantu iyo baziranye ari inshuti hari igihe bibagirwa ko covid yo itaziranye nabo. Uba abantu iyo bahuye basanganywe ubona icyerekezo ari gusa nkaho batagomba kwirinda, ugasanga umuntu yirinda covid iri ku muntu wundi bataziranye. Bigaragarira hehe? Abantu baraza bageze muri restaurant baricaranye, udupfukamunwa tuvanyeho, bagiye mu biparu barasetse, n'uwitsamura akitsamura, amacandwa aragenda, umwanda uragenda. Covid ishobora kuva kuri umwe ikajya ku wundi, kuba muziranye, kuba mufite icyo mupfana. Covid ntabwo yabura kugira we yakwinjiramo yajya no ku wundi. Nagira rero ngo nabyo abantu bajye babyizirikana. Ikindi ni abaturage bagize ibyago byo kuba baranduye COVID-19 bari mu ngo. Uyu munsi abaturage bari mu ngo bafite COVID-19, inama bagirwa, abajyanama b'ubuzima bagomba kubasura buri munsi, inzego z'ibanze zigomba kubasura buri munsi, ndetse n'abandi bashinzwe serivisi z'ubuzima. Ariko nabo bafite icyo basabwa, barasabwa kutava mu rugo kugira ngo batajya kwanduza abandi hanze. Harabagaragaye rero, ariko turashimira inzego z'ibanze, twashimira n'abaturage. Abaturage bavuga turi umuturage turamuzi, bavuze ko afite COVID-19 none yirwa yagiye. Hari n'abafata imodoka akaba yaranduye COVID-19 akumva ko agomba kwitemberera kuko ari wenyine, ariko aragera hanze amara kuva mu rugo akajya mu buzima busanzwe akashobora kwanduza abandi. Abantu rero barwaye COVID bari mu miryango, turashishikariza inzego z'ibanze kubegera, ariko no kunareba niba nta bibazo bidasanzwe bafite, kuko ashobora kuba arwaye COVID-19 ariko akaba adafite uburyo bwo kubona ibyamutunga, wenda yabibonaga ari uko abanje kujya gukora. Icyo gihe rero twumvikanye n'inzego z'ibanze ko mu rwego rwa community aho batuye mu baturage bamufasha, umuturage umwe ku baturage 500 baba baturanye nawe, umwe yabona ibijumba, undi yabona ibirayi, undi yabona ikindi, ariko wa muturage kugira ngo atava mu rugo akajya kwanduza abandi, akagoma mu rugo mu gihe yagomba kuva mu rugo kugira ngo ajye gushaka ikimubeshaho. Ibyo rero twarabishishikarije inzego z'ibanze, ndagira ngo nongere nanabibutse ko bagomba kubikurikirana bakamenya ko abaturage barwaye COVID bari mu ngo batagomba kuva iwabo, bakwiye kureba uburyo bafashwa, abadashobora kubona ibyabatunga bagafashwa kubibona, ariko n'abashobora kubibona nabo bagasurwa kenshi kugira ngo bagirwe inama. Numvaga rero muri ntangiriro y'iki kiganiro nagira ngo mbashimire, hanyuma twiteguye gusubiza ibibazo. Amakosa akunda kugaragara, ngira ngo komiseri wa polisi araza kuza kubisobanura, ariko icyo nakwibutsa nuko njyanama zarateranye muri buri karere zemeza ibihano bijyanye n'amakosa aba yakozwe muri iki gihe cyo kwirinda COVID-19. Ari abaturage bagira gutya bagafungura utubari mu mazu yarasanzwe, ariko hari n'abajya kudufungura mu mazu yabo batahamo. Mbere byabanje kujya bigora inzego z'ibanze n'inzego za polisi ukuntu bafunga urugo rw'umuntu, ariko guhana nyir'urugo wazanye uwo muco nabyo bizajya bikorwa, hanyuma no kugaragaza aba babigiyemo babigizemo uruhare, cyane cyane nk'izo za pate zikorwa, iyo minsi mikuru ikorwa, aba bagize amakosa bakaba bagaragazwa n'abanyarwanda bakamenya ko ibyo myitwarire atari myiza. Ndagira ngo tubashimire kandi twongere tunabasabe ubufatanye mu guhangana n'iki cyorezo. Ubundi muri media hari igihe abantu bashobora gutinda ku byaba biri sensationnel, ariko ndagira ngo mbabwire yuko muri iki gihe cy'urugamba guhangana na COVID hagomba kuzamo nawe ubwawe kumva ko ugomba kubigiramo uruhare mu butumwa dutanga, tukibanda ku butumwa bufasha abantu guhindura imyitwarire n'imyumvire, kandi tukanagabanya icyatuma abantu bajya gutakaza umwanya hari impuha zibaho n'ibindi. Muri behavior change communication impuha ntabwo bajya baziha umwanya, ahubwo mushyira imbaraga ku bishobora kuba byafasha kugira ngo abantu batere intambwe bajye imbere, kuko guhangana na COVID ni inyungu zacu twese, z'abaturage, zatwe abayobozi, zamwe abanyamakuru n'abandi. Uruhare rwa buri wese rurakenewe kugira ngo duhangane ikibazo kandi tuzagitsinde. Akunze guhura n'abaturage aho nabaga mu majyaruguru, ubona umuturage wenda bamujyanye muri stade akakubwira ati
umupolisi yanzanye hano kuri stade kandi andenganya nari nambaye agapfukamunwa. Noneho ngo ese umupolisi afite ihe nyungu ko mutanaziranye ngo uvuye ngo mufite andi makimbirane, afite inyungu yihe kugira ngo kuzane hano kuri stade wari wambaye agapfukamunwa neza? Ahubwo ushobora kuba utari ukambaye neza, yanabikubwira ntunanabyubahirize, tunavuga uti mumbabarire none ngiye kukambara neza sinzongera, wowe ugashaka gutera amahane. Ngira ngo kimwe mu bintu bibaho, abantu batumva bakagira amahane, ariko kwigisha birakorwa. Ngira ngo ubu turanakoresha, nanabivuze kare, na sonomobile, ku buryo ahantu henshi hahurira abantu handa na sonomobile iratambuka. Ngira ngo icyo tuza kongera gushyiramo muri sonomobile ni ugushyiramo n'amakuru abwira abantu ibihano bahabwa iyo batubahirije ya mategeko baba bababwiye n'amabwiriza. Ikindi ngira ngo nanibutsa nuko muri ibyo bihano bitangwa harimo n'ibyikuba iyo usubiye icyaha, iyo habaye isubiracyaha. Kandi nsoza mvuga ko ntabwo dukeneye guhana abantu, na cyane cyane ko amafaranga bayaguca kandi wenda utanayafite, cyangwa se n'amafaranga yitwa ko wenda atari kuboneka nk'uko ibintu byari bisanzwe. Inyungu abantu bafite niyo kwirinda kurusha gutegereza ko bahanwa. Ikindi hari n'abahanwa bakaba badashaka ko bagaragazwa. Ubundi wakoze amakosa ntunakwiye no kuvuga ko utagaragazwa. Twasaba abantu kubahiriza amabwiriza kurusha gutinya ibihano. Icya kabiri twabajwe n'ikijyanye n'utubari. Kubijyanye n'utubari, yavuze ngo utubari turafunze, ngo wadushyiraho akadushyiraho amabwiriza. Ubundi amabwiriza ashobora kujyaho ku bantu, ariko amabwiriza yo guha abantu bari buze kunywa batangiye basobanukiwe bakajya kurangiza, bamwe bageze ku rundi rwego rw'imitekerereze, ayo mabwiriza sinzi uko wayandika. Ngira ngo n'uwasaba ngo ntihagire duha draft y'ayo mabwiriza uko yaba ameze, umuntu buze kunywa akanywa icupa rimwe, akanywa 5, akanywa 10, kugira ngo azubahirize amabwiriza y'aho izo nzoga ntabwo bishoboka. Nese umuntu atwara imodoka yasinze akagonga imikindo, akagonga ibiti, ntabazi ko mu muhanda nyine haba impanuka. Umuntu aba yasinze, umuntu wanyweye, iyo yanyweye akajya ku rwego rwo kudashobora kubahiriza na gahunda ze z'ubuzima, n'ubundi aba atashobora kubahiriza amabwiriza ya covid. Ariko reka tuvuge yuko utubari dufunze, ariko inzoga ntabwo zifunze. Inganda zirakora inzoga, amahoteli afite inzoga, za butike zifite inzoga, ndetse n'uwagira iduka ricuruza inzoga arazitanga, abantu bakajya kuzinywera mu rugo. Umuntu umva ashaka inzoga yayifasha akajya kwinywera mu rugo, kandi najya no kwinywera mu rugo nakazirikana ko mu rugo atari bagomba guhindura ka kabari, byaba bitwaye iki? Ubuzima, kwirinda nibyo biza imbere kurusha ko wahitamo kwinezeza uko ushaka. Icya gatatu, abantu bakwiye no gutegereza ntibanadohoke, nk'uko twabisobanuye tugitangira, burya iyo icyorezo gisa nk'ikigabanutseho gatoya, kiba cyitegura kuba cyazamuka ku rundi rwego, kubera ko abantu bose baba biraye. Ubu tugeze mu gihe cyo kutadohoka no kutarekura bya bindi twitaga ngo reka twiyorohereze ibintu byorohe, ahubwo dushyiremo imbaraga zihagije, kuko igihe dusigaje cyo guhangana nabyo cyaba ari kigufi ugereranyije n'imibare y'inkingo nyakubahwa minisitiri yasobanuraga mu kanya. So nkabagira rero ngo abantu ntitudohoke, kandi twirinde, kandi noneho habeho n'icyo nakwita personal accountability, icyo nakwita ko buri muntu ku giti cye nawe akwiye kumva ko kwirinda abifitemo inyungu kurusha uko wirinda kubera ko nabigusabye. So hanyuma ikindi nagira ngo nibutse ubwo turwana n'abanyamakuru, nuko ubu twasabye abayobozi b'intara, abayobozi b'uturere, kugira ngo ibi turi kuganira aha ngaha n'abakoresha radiyo z'abaturage zibegereye babasobanurire, bongere babibutse, babakangure kutarambirwa, kudacika intege, ntibadohoke. Hanyuma bigere no ku rwego rw'isibo, baganire mu rwego rw'isibo, batisha amabwiriza
ya covid ariko bagere no kungo nkumva ibintu tubikora bizadufasha kurangiza iyi minsi mikuru, kuzakomeza no kurangiza igihe cy'icyunamo, abana bakazasubira ku mashuri nabo bameze neza. Ikindi kubijyanye n'amashuri, ngira ngo Minisiteri y'Uburezi twakoranye inama twumvikana kuri movement plan uko abana bazataha. Abana bose imodoka zizabavana ku mashuri, tukuvuga ngo nta mwana ukwiriye kuba acaracara hirya no hino, imodoka zizajya haguruka ku ishuri ijyana abana. Hari ahantu hateganyijwe bazahurira, ngira ngo wenda polisi yaza gutanga precision kugira ngo abanyamakuru mu byumve n'ababyeyi babimenye. Abana bakazarinda bagera iwabo batagiye guhura n'abagenzi bandi basanzwe bagenda batega imodoka mu buryo busanzwe. Hanyuma kandi hakazaba hari n'ubutumwa aho bazaba bahurira bibutsa izi ngamba zo kwirinda, ndetse no mu modoka bagendamo bagomba gusobanurirwa, hakagendamo ubutumwa bugenda bubwira abo bana. Hanyuma kandi nkanasaba ko ababyeyi badufasha mu kurengera abana no kubafasha gusura ku mashuri, nabo nibagira uruhare mu buryo bwo kubagira inama no kubafasha, kuko nabo iyo bageze mu rugo abana bashobora kutagenda ngo bagiye muri za pate, ariko ababyeyi abana bamwe basura abandi, bakajya muri za anniversaire, bakajya mu bindi bikorwa bituma usanga mu rugo ushobora gusangamo abana 20, nubwo bataba barimo kunywa, ariko abana 20 baturutse mu ngo zinyuranye bashobora kwanduza urwo rugo, ndetse n'izo ngo zindi zikandura. Ndagira ngo nacyo abayobozi b'inzego z'ibanze bakibuke, bazajya bakibutsa no kugenzura aho abaturage batuye. Hanyuma ngira ngo mu mabwiriza harimo ko abantu bashobora gukora ubukwe ariko batemerewe gukora ibirori byo kwiyakira. Ariko henshi makuru tugenda tubona abantu baraza mu bukwe bakabukora, ariko bakiyaranje bakajya kwiyakira, kandi bajya kwiyakira bari 10 ahubwo bagahura n'abandi bakarenga 20, bakaba 30, bakaba 40. Ngira ngo nibyo ngibyo komiseri yakomeza avuga ko abaturage bagomba kubyitwararika. Tubyumve ko ari inyungu zacu, dufite igihugu dushaka kugira ngo turinde, abaturage tubarinde, dufite na za gahunda ziri imbere. Ejo bundi numvaga abasenga basobanura ngo nyuma y'ibihe bikomeye hari igihe iterambere ryihuta cyane. Ibi ngibi twakerewemo, dushoboye gutsinda tugatangira ubuzima bushyashya, tukagira ziriya nama ziteganywa za CHOGM ziteganywa hano mu gihugu zikaba, twese dufitemo inyungu ko izo nama zikwiye kuba ziba, tudasubira inyuma kugira ngo n'inama zose zikomeye zihagarare. Abo ngabo bafite utubari, bafite za hoteli, umunsi tuzatwafungutse abantu bamaze kwikingira bahagije, iterambere rizihuta. Abantu barambiwe kuguma mu bihugu byabo mu bukonje, bakeneye kuza mu Rwanda, bakeneye kugenda. Nitumara kurinda neza abaturage, ekonomi zihuta cyane, ubucuruzi buzihuta, abasa nk'abari barapfungiranywe ahantu bazahaguruka bagende, amafaranga aboneke, abantu batera imbere. Turasabwa rero ko iyo minsi icyo gihe gito gisigaye kugira ngo inkingo ziboneke ku bantu benshi, abantu bakihanganemo bategereze. Murakoze.